Tazevo uri Pela etaya sefala wini wenema. uri denewa Tola uri simanda wenema. ezedevo Odas. Ayazenewe Amen. Takuwa anavalazedevo Olas. Toda menos talawa shado eyazezezezezevayarazedevo venas. Tola siwili wana. Ikatakututuutavayaravazezezededenenevarazizisididiniwa Oda mema. Ikanenevaya ikazededevaya ikakatavarazenevoredededededezezezevodedeniwa ikavavayazenewa ikadenevaya ikazedenevaya ikavavazizididiniwa ikadenevaya ikazedededenewa ikavududiniwa ikazedevaya ikavuvuvuya Pelo zezeniwa stalawa shato. Arataya winikaneneva ya zedevo ikavadaneneva ya zedevo ikavugana n'Abanyarwanda. Elenene wataya vazezedevo ikadenenevaya ikazedenenevo ikadenenevaya ikazezedededevo ikadenewa ikababwira ngo buri wese ije kumubaza icyo yamuhaye. Mana we. Enewa ikadenevaya ikazededevaya ikazenenewa ikavuvuvugana namwe ikababwira ngo buri wese ije kumubatsa ikibitsanyo yamuhaye. Enewa ikazedevaya ikavuga ngo se enevo ya zedevo ikababwira ngo denenewa ikabavava ya zedevo ikababwira ngo ibyo yabahaye zenewa tava ya zedevo ikababwira ngo ko mwabijyanye mu byanyu. Enewa ikabadenevaya ikababwira ngo ese ko yabizeye enewa mukayitenguha ku munota wa nyuma. Aratayavaya zedevo ikazedenevaya ikazedededevo ikazenewa ikavugana na newa ikabadenevaya ikababwira ngo yarabatumye ngo mubwire zenevo ikababwira ngo ni Imana ije ikabazenevaya ikababwira ngo nyamara abanyabwenge barahunitse ikabadenevaya ikababwira ngo nyamara abandi barasinziriye ikababwira ngo devaya ikababwira ngo ese abahunitse muzabasaba babahe ikababwira ngo nevaya zedevo ikababwira ngo ni Imana itambutse ikevo ikababwira ngo ese ene watavaya zedevo ikababwira ngo yari inaniwe kubyikorera ikadededenevaya ikazenewaya ikadivaya ikababwira ngo zedevo ikababwira ngo yarabizeye ariko mwarayitengushye ikabavaya zedevo ikababwira ngo ni Imana igiye kuza kandi nevaya zedevo ikababwira ngo abambere nevaya ikababwira ngo yarababuze newaya zedevo ikababwira ngo hari abandi izanye kandi devaya zenewa ikababwira ngo devaya zedevo ikababwira ngo igiye kugendana n'ibiharamagara. Eneva ya zedevo ikababwira ngo abanyabwoba barasigaye. Enewa ikababwira ngo abarebaga kubishira barasigaye ikabadenevaya ikabazedevaya ikabadiniwa ikabazededevo ikababwira ngo ntabwo ijya ibangikanwa ikabadevaya ikababwira ngo umwijima n'umucyo ntabwo bibangikanwa yemwe. Ikabazedevo ikabazedevaya ikababwira ngo mubaye maso mwakabereye maso ubugingo ikabadiniwa ikababwira ngo mbese ko nyiri umurima aje guhemba devaya zenewa ikababaza ngo ese enevaya zedevo ikababwira ngo umurima mwahinze mwakizemo imbuto devaya ikababwira ngo ese ko igera mu murima ikabura ikintu enewa igasanga ahandi hararariranye ezenewa igasanga ahandi habaye umusaka davaya zenewa ikabona ahandi habaye umwijima devo ikababwira ngo ese kwaje denewa ikababwira ngo ese enevo ya zedevo ikababwira ngo newa ya zedevo ikababwira ngo iyo umuntu agiye guhinga dezenewa ikababwira ngo ese ajya asiba mu murima we devaya ikababwira ngo ese ngo ntaharanira gutera imyaka kugira ngo yere mu gihe gikwiye azasarure. Ikaba deva ya zenewa ikaba zedevo ya zenewa ikaba dininiwa ikaba devo ikababwira ngo ese neva ya zedevo ikababwira ngo ko mwasibye kandi muri gusiba mu mirima yanyu devo ya zenewa ikababwira ngo ese ko nyiri umurima aje gusarura devaya ikababwira ngo abandi bakaba barahinze neza bakaba barahunitse bakaba babonye ibyo kurya newara zedevo ikababwira ngo mu gihe kigoye cy'amage kigiye kuza muzarya iki. Ikabatavaya, ikababwira ngo zedevo, ikababwira ngo igeze ku ruhimbi enewa, ikababwira ngo igeze ku gatuti enevo, ikababwira ngo ahantu hose muri Nyobozi hose iciyemo. Ikabaze devaya, ikababwira ngo abantu bari kubabwira ngo itambutse mu gihugu cy'u Rwanda nevaya, ikababwira ngo n'ubundi habera hose icyarimwe. Ikabaze devaya, ikababwira ngo n'ubundi irahatuye kandi irahicaye. Ikabaze devaya, ikababwira ngo yemwe abarushye enevaya, ikababwira ngo abafite inyota byo kuyishaka by'ukuri. Ikabaze newa, ikababwira ngo ni Imana yongeye kubagarukaho. Ikaba denevaya, ikababwira ngo Satani ateje edevo akabadiniwa. Yes, turasuhuje mwese mukurikiye channel yitwa Iramiro TV. Amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye ku mpera z'isi zitandukanye. Nibajya mu gitondo, mugire igitondo cyiza; niba ari ijoro, mugire ijoro ryiza; bari igicamunsi, mugire igicamunsi cyiza. Twavuze ko tutazatubatindira. Channel yitwa Iramiro TV, tukaza tubagezaho ijambo ry'Imana mu buryo bwose, yaba mu mpuguro, yaba mu ijambo ry'Imana, yaba mu buhanuzi, yaba mu bahanzi, ku buhanzi nyine, ku ndirimbo, icyo washobora cyose aha ku Iramiro TV, cyangwa se icyo wakenera cyose ku Iramiro TV kirahari. Tubaha ikaze bari mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba bwaryo, mu burengero bwaryo, i Rwotamasimbi, hanze y'u Rwanda, diaspora, mwese turavuze ngo ikaze, mutere agatebe tusangire ku meza y'Imana. Imbere ya kamera zacu turabona umutumirwa uje ariho ubwiza bw'Imana. Ni ubwa mbere ageze ku Iramiro TV. Nagira ngo mbere y'uko tuza gukomeza, tugira ngo dukomezanye tuziranye, reka tumusabe abanze asuhuza abantu ku Iramiro TV. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Amazina ni Mukamana Julienne. Nkaba nje ku Iramiro TV, nkaba nzanye impuguro. Hari ukuntu tujya mu bintu by'uyu mugabo, ariko tukagendera mu kigare tutazi ngo ibintu turi kujyamo ni ibihe. Ariko aya masaha, wowe unkurikiye, waba ubyutse cyangwa aribwo bwije uzacyumva, ni ukuri nshaka ko buri wese yakurikira uyu mugabo twakurikiye cyangwa ari we Kirisito, ariko ukamukurikira wowe ku giti cyawe, utagendeye kubera ko ngewe nabikoze cyangwa ko mushuti wawe yabikoze, ahubwo wowe ukabikora bikurimo. Naje kumenya neza ko ijuru ni iry'umuntu ku giti cye, ntabwo ijuru ari iry'abantu babiri. Ntabwo uzajya mu ijuru kubera ko umwana wawe yasenze cyangwa umugore wawe yasenze. Uzajya mu ijuru wowe ubwawe. Nje kubabwira ngo buri wese yivomera amazi atarakama. Ndabona iriba rigiye gukama, kandi abavomyi ni benshi barimo barabyigana, ariko bose nubwo bari kubyigana ntabwo ariko bari kuvoma. Hari abari gucyura amazi, ariko hari n'abari gutahiraho. Aya masaha nje kukubwira ngo ubyigane, urebe ikivomesho cyawe se kirimo amazi cyangwa amazi yashizemo. Ibyo ni byo kinzanye ku Iramiro TV. Bajya bavuca umugani mu Kinyarwanda ngo igi ntago ryahanye inyoni, ariko uko byagenda kose igi rishobora guhana inyoni. Nibyo. Hanyuma utaragera kure cyane, uri umukobwa, uri umubyeyi? Ndi umukobwa. Se uri umwadeperi, Imana iguhe umugisha. Hanyuma tugushimye ko uje ufite ubutumwa, ndetse kubwira abantu ko bagomba kuvoma bakuzuza, bagomba kuvoma bakuzuza. Hanyuma rero turagushimiye rero, uje ku Iramiro TV, tugushimiye ko wemeye n'ubutumire bwacu. Hanyuma mbere y'uko twakwinjira mu ijambo ry'Imana n'ubutumwa Imana igutumye, ndifuza ko twatangira dusenga Imana, ubundi tukiragiza Imana. Bizi waje wasenze, ariko n'ubundi biravuga ngo abibutse Uwiteka ntimugahweme, kandi ngo gusenga ni uguhozaho, ntago gusenga bijya birangira. Turagira ngo tuguhe akanya batangire dusengera Imana, ubundi tuze twinjira mu mwanya w'ubutumwa wageneye abantu ku Iramiro TV. Murakoze. Twubahe Imana, dusenge. Mana Data wa twese, Imana y'imbaraga, Imana y'icyubahiro, Imana yera, Imana ikiranuka, Imana y'urukundo, Imana ihambaye, Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye uburinzi bwawe. Amen. Wabanye natwe, waturinze, wagendanye natwe, nta gikuba cyacitse. Tugeze aha nta gikuba cyacitse, nta nkuru mbi twumvishe mu matwi yacu. Izina ryawe nirishimwe. Amen. Wababereye maso, natwe watubereye maso, ndetse n'abazumva iki kiganiro wabarinze. Kirisito, wabanye nabo. Aya masaha duciye bugufi, tugeze muri ka kanya ko kumva ijambo ryawe. Umuririmbyi yaravuze ngo: "Umpe akanya, Yesu, nze nkwegere kugira ngo numve icyo umbwira n'icyo unshakaho." Natwe aka kanya turaje imbere yawe, duhunze ahantu hatari abantu, duhunze urusaku ruri mu isi, turaje kugushaka. Ijambo rikambwira ngo abagushakana umwete nibo bazakubona. Natwe aya masaha tugeze imbere yawe, nyemerera ubwami bwose butuze, Izina rya amajwi Yesu. yose aceceke, Tika, ahubwo tika, ijwi jina la ryawe Yesu. abe ari ryo rikayangana mu Hallelujah, mitima hallelujah, yacu. hallelujah. Icyo dufashe n'imbaraga z'Abamedi N'izina rya n'iz'Abaperesi, Yesu wapfagamo turabohoza akazuka. ikirere Hallelujah. impande enye z'isi. Mana ishimwe. Turenze escalier ya mbere, tugeze mu birere bine. Hallelujah, Mu hallelujah, izina rya hallelujah, Yesu hallelujah. Kirisito, turaritse Imana Oh, Data, dawe, Umwana dawe, n'Umwuka dawe, Wera. Turaguhamagaye kugira ngo ururuke Mwuka Wera, Mwuka Wera, Mwuka Turaguhamagaye Wera, kugira ngo Mwuka udukore Wera. ku maso, uturinde kugenda nk'ab'iki gihe, uturinde kumera nk'abandi, uturinde gusa nk'abandi, ahubwo tugende uko ushaka. Ijambo rikambwira ngo nkubere igikoresho wikorere. Reka tukubere mikoro wirangururire. Twebwe ntacyo twashobora kuvuga, ariko wowe uvuga rimwe isi yose ikabimenya. Aya masaha turaguhamagaye kugira ngo wururuke ubane natwe. Nyemerera akanya kose tugiye kumara imbere yawe aba ari wowe wikorera, nyagora ku ngoma Imana, aba ari wowe Kirisito wamamara hagati muri twe. Reka ibivugirwa aha ngaha ntibice mu gutwi ngo bihungukire mu kundi, ahubwo bitwubake, twubakike, Hallelujah. kugira ngo mu gihe gikwiye ubwo uzahamagara umugeni bizaduhera urugendo, bizatubera akabando Yo k'iminsi Yesu we, Yesu. kazatugeza iwawe. Baba, Baba. Nyemerera umucyo wawe uturasire. Ababyeyi bazabyumva bizababera akabando k'iminsi. Hallelujah. Abagabo bazabyumva bizababera akabando k'iminsi. Abasore n'abakobwa bazabyumva bizababera akabando k'iminsi. Abumvaga barambiwe ibyawe bizababera akabando k'iminsi. Hallelujah. Abari babivuyemo byongere kubyuka bahagarare bemye. Abari bacogoye mu rugendo bongere bafate inkambaro w'urugamba, kuko urugamba ntirurarangira. Nyemerera rero, mwene Dawidi wabambwe, turatuje ntutuze, turacecetse ntuceceke, ngo komeza kuganza wikorere nk'Imana muri byose, mu izina rya Yesu, amen. Amen. Hanyuma urakoze cyane kudusengera. Muri turakora subscribe, uyikore share, like, comment, usangize n'abandi kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu uko bikurikirana. Hanyuma ni karibu, watugezaho icyo Imana igutumye ndetse n'ubutumwa w'Imana, byose wabitugezaho, ni karibu. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Amena. Nigeze naririmba uriya muririmbyi wa 99 mu gakiza, aravuga ngo: "Nshatse kugukurikira," ngo "ndetse buri munsi, Mwami Yesu," ngo "nezezwa no kubohoka," ngo "nkabona uko nkukorera." Haleluya. Amen. Ahandi akavuga ngo ubwo abatubanjirije ngo baje bagukurikiye. Haleluya. Amen. Ikindi gitero kikambwira ngo umurimo wanjye ni umwe, ngo ni uwo kugukurikira, ngo nezezwa no kubohoka nkabona uko nkukorera. Haleluya. Hari abantu benshi Amen. bari gukurikira izindi mana. Ese wowe uri gukurikira iyihe mana muri iyi minsi? Ese nturi gukurikira uncle wawe? Ese nturi gukurikira mama wawe? Ese nturi gukurikira bishopu? Nyamara hari uwo wakurikira. Uwo nguwo ajya amara umubabaro, uwo nguwo ajya aruhura abarushye, uwo nguwo ajya amara intimba, uwo nguwo ajya ahoza amarira, uwo nguwo ajya abasha kukubera akabando k'iminsi, uwo nguwo ajya gukomeza ku munsi mubi. Abantu bacogoye, abantu babivuyemo, ubona isi yakwanze, uwo nguwo ajya abasha kugendana nawe. Haleluya. Uncle wawe yakubwira ngo muri kumwe, umugore washatse akakubwira ngo nkuri inyuma, umugabo washatse akakubwira ngo nkuri inyuma. Nyamara hari ahantu ujya ugera uwo nguwo agasigara hanze. Ariko iyo wakurikiye Uwiteka, uwo nguwo mugeranayo. Haleluya. Amen. Abantu bajya basigara inyuma, ariko we na Yesu muragendana. Amen. Haleluya. Ababyeyi bagiye ku bise nibo babizi neza. Ese iyo winjiye muri iriya salle d'op ujyanamo nande? Si muganga na Yesu wenyine mujyanamo? Haleluya. Amen. Imana yacu ni ishimwe. Amen. Aya masaha reka tusome Zaburi ya 25, niturangiza twumve ikintu Imana idushakaho. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuze ngo: "Mana yanjye, ni wowe niringira, ne gukorwa n'isoni. Abanzi banjye be kunyishima hejuru. Siko bizaba muba mutegereza, ntawe uzakorwa n'isoni. Abava mu isezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni. Uwiteka, nyereka inzira zawe, unyigishe imigambi, unyigishe imigenzereze yawe, unyobore ku bw'umurava wawe, unyigishe, kuko ari wowe Mana y'agakiza kanjye, ni wowe ntegereza umunsi ukira." Nkomeze? Yego. Gatandatu baravuze ngo: "Uwiteka, ibuka imbabazi zawe no gukiranira no kugira neza kwawe, kuko byahozeho kera kose. Ntiwibuke ibyaha byo mu busore bwanjye cyangwa ibicumuro byanjye. Nk'uko imbabazi zawe ziri, abe ariko unyibuka kubwo kugira neza kwawe, Uwiteka." Nkomeze? Yego. "Uwiteka mwiza, aratunganye, nicyo gituma azigisha abanyabyaha inzira. Abicisha bugufi azabayobora mu byo gukiranuka, abicisha bugufi azabigisha inzira ye. Inzira zose z'Uwiteka ni imbabazi n'umurava ku bitondera isezerano rye n'ibyo yahamije." Nkomeze? Yego. "Uwiteka, ku bw'izina ryawe mbabarira, gukiranirwa kwanjye kurakomeye. Ninde wubaha Uwiteka? Azamwigisha inzira akwiriye guhitamo. Umutima wawe uzaba mu mahoro, urubyaro rwawe ruzaragwa isi. Ibihishwe by'Uwiteka bihishurirwe abamwubaha, azabereka isezerano rye. Amaso yanjye ahora yerekeye ku Witeka, kuko azakura ibirenge byanjye mu kigoyi." 16 turavuze ngo: "Unkebuke, umbabarire, kuko ntagira shinge na rugero, nkababara. Imibabaro y'umutima wanjye uyoroshye, nuko nkure mu makuba yanjye no mu byago byanjye. Reka umubabaro wanjye n'imiruho, unkureho ibyaha byanjye byose. Reba, abanzi banjye ni benshi kandi banyanga urwango rw'inkazi. Rinda umutima wanjye, unkize ne gukorwa n'isoni, kuko nguhungiyeho. Gukiranuka no gutungana binkize, kuko ngutegereza. Mana, cungura Abisirayeli, ubakure mu makuba yabo yose no mu byago byabo byose. Amen." Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Umusomyi wadusomeye, Imana imuha umugisha. Amen. Aha niho hari ubuhanuzi butavangiye. Mbona abakirisito b'iyi minsi turi kwiruka ku buhanuzi, abandi bari kwiruka hahandi bavuga ngo hari abantu bareba cyane. Haleluya. Abantu hasi da. Ngo hari abantu babirebaho bikemera. Haleluya. Amen. Nyamara ntabwo umuntu yabirebaho ngo bikunde, Yesu atabirebyeho ngo bikunde. Haleluya. Amen. Hari abakirisito benshi dufite mu itorero baza mu itorero kubera ko bahanuye. Haleluya. Amen. Abandi bakaza bakurikiye ubuhanuzi, abandi bakaza bakurikiye ko baririmba neza. Haleluya. Amen. Ariko nyamara usubije amaso inyuma, umuririmbyi yararimbye yuzuye Umwuka Wera, aravuga ngo: "Nsubije amaso inyuma, ngo nibutse aho navuye," ngo niyo mpamvu nanjye, Mana, nshatse kugukorera cyangwa nkuramburiye amaboko. Haleluya. Amen. Mureke twe kureba ibiboneka. Ubu buhanuzi buzarangira. Haleluya. Amen. Uku kuririmba bizashira. Haleluya. Amen. Uku gusirimba bizashira. Haleluya. Amen. Aya mafaranga azarangira, ariko rata hari ikindi kintu kiri imbere tutabasha kubonesha amaso. Icyo ngicyo nicyo twakabaye duharanira. Haleluya. Amen. Imana yacu ni ishimwe. Hari abantu bari mu matorero, hari abantu bigishijwe nabi, ukaba umaze imyaka 8 mu itorero ariko utazi ngo urava hehe, uragana hehe. Haleluya. Amen. Ukaririmba usomana. Ugahanura usambana. Aleluya! Ibyo ni ibintu byeze. Ariko abakirisito b'iyi minsi, ese ni gute umuntu aza kukubwira ngo agiye kugukorera délivrance? Aleluya! Délivrance da. Akaza akagukorera délivrance, akakubwira ngo kuramo imyenda yawe. Wambaye. Aleluya! Iyo wasomye, ko wasomye Bibiliya, wigeze wumva ibyo bintu hari ahantu byabaye? Ntaho rwose. Aleluya! Amen. Abantu barayobye, abantu bararohamye. Aleluya! Amen. Abakozi b'Imana barimo barabirisha, abandi babigize iturufu, nyamara uko watangiye ntabwo ari kukiri. Aleluya! Amen. Abantu batangiye neza, ariko mbona bari gusoza nabi. Aleluya! Amen. Umuntu araza, abana b'Imana barushye, agahita ababwira ngo murapfuye, murarimbutse. Aleluya! Amen. Nje kubabwira ngo ntabwo umuntu yica, nta n'imbaraga afite zo kwica. Haleluya! Amen. Mu gihe Yesu akirambuye ikiganza, mu gihe atarafunga ikiganza, icyo gihe uracyafite ubuzima. Nje kukubwira ngo wongere utumbire mu ijuru. Nje kukubwira ngo wongere ugire ihumure. Nje kukubwira ngo wongere uhange Imana amaso. Amaso yeke kuyahanga ku bana b'abantu. Umuntu yaguhinduka, umuntu yagutunga. Nje kukubwira ngo niba utari kubivanga, ntabwo azagukoza isoni. Nje kukubwira ngo niba utari kuyibangikanya, ni ukuri urayibonye. Yageze yatambuka kwa Menedomu, itambuka mu rugo rwe. Nje kukubwira ngo niba utari kubivanga, nje kukubwira ngo nawe iratambutse. Amen. Nje kukubwira ngo igeze iwawe. Nayo nje kukubwira ngo niba umubiri wawe koko ukiri urusengero rw'Uwiteka, nje kukubwira ngo araje. Nje kukubwira ngo niba utarawuhinduye Isodomu n'Igomora, nje kukubwira ngo araje. Nje kukubwira ngo niba utariyandurishije ibyo kurya by'ibwami, nje kukubwira ngo araje. Haleluya! Nayo nje kubabwira ngo mubwiza abantu ukuri. Twasomye Zaburi ya 25, aravuga ngo ni umunyembabazi, ngo kandi aracyicaye ku ntebe y'imbabazi, ngo abanzi bawe bategereza kumwara. Ariko ni ukuri, niba warabaye Imana imbere y'Imana by'ukuri, ukayiba imbere utayiryarya, nje kukubwira ngo ntabwo uzamwara. Amen. Nje kukubwira ngo ntabwo zizagukora. Amen. Haleluya! Amen. Nje kubabwira ngo mwongere mubwize abantu ukuri, mubabwire ngo nibihane. Uwo gupfa mumubwire ngo arapfuye, ubugingo mumubwire ngo ni ukuri burahari. Haleluya! Amen. Nta kintu murebyeho. Muri kwanga kubwiza abantu ukuri, mukababeshya, mukabashyeshyenga kubera icyo bari bubahereze, nyamara ubugingo bw'uwo muntu uzabubazwa. Hari impamvu Imana yaguteretse ku isi, hari impamvu abo mwavukiye rimwe batambutse bakagenda. Ese wowe ni uko wari umunyembaraga? Ese ni uko hari ikiguzi watanze? Ahubwo ni urukundo Imana igukunda, hari Amen. icyo yagusigarije. Ariko yigeze yabwira Yuda, iramubwira ngo niba udashyushye, mu Byahishuwe niho havuga ngo niba udashyushye, ngo ntukonje cyangwa ngo ube akazuyazi, ngo ndaje ngiye kukuruka, mwana w'umuntu. Haleluya! Amen. Mureke tubwire Imana ngo niyongere igaruke. Abanyarwanda, tubwire Imana yongere igaruke. Haleluya! Amen. Abakobwa, mwongere mwubahe Imana. Muririmbye, wongere uyiririmbire utinye icyaha, we kuyibangikanya. Muhanuzi, uhanura utinye icyaha, ubwiza abantu ukuri, we gusa nk'abandi. Ubu ngubu turafata umuhanuzi ntitumutandukanye n'umupagane. Haleluya! Uzi ko usigaye ugwa ku muvugabutumwa, ugasanga umunyamahanga wo hanze amurusha agakiza? Haleluya! Ni ukuri turimo turasebya Data. Hari impamvu agukunda. Murimbyi we yuzuye Umwuka Wera avuga ngo urukundo Imana idukunda ngo ntirugira akagero, nta nubwo rurondoreka, ngo ni urwo yakunze abari mu isi. Haleluya! Amen. Imana yacu nishimwe. Amen. Icyo gihe mara igihe ntazi ngo ni icyaha, ariko rata Imana impereza umuntu. Aya masanje kukubwira ngo Imana iguhuze n'umuntu. Amen. Imana yampaye umuntu, irangije impereje umuntu, arambwira ngo ndewe ndi umuntu, ngo isaha n'isaha nagutungura. Iryo jambo ryari riteye ubwoba. Baroko uzi umuntu ukwigisha gusenga, agahita akubwira ngo isaha n'isaha nagutungura, urumva bidakanganye? Haleluya! Amen. Ariko koko umuntu isaha n'isaha yagutungura, yagutungura ugasigara wumiwe. Haleluya! Arangije arambwira ngo agakiza ni ak'umuntu ku giti cye, ngo ntuzandebereho ko ndi umudiyakoni, ntuzandebereho ko ndi umuririmbyi, ntuzandebereho ko ndi umuvugabutumwa, ibyo ntuzabirebeho. Isaha n'isaha nagutungura. Ibyo ntabwo nabihaye agaciro. N'ubuhanuzi bwose tubuha agaciro iyo busohoye, ariko butarasohora ntabwo tujya tubuha agaciro. Haleluya. Amen. Arambwira irindi jambo rikomeye, arambwira ngo wowe, ngo ngiye kukurera, ngo abandi babatangiza amazi, ngo abandi bakabashyira ku gashyushyu, ngo abandi bakabashyira ku mazi y'akazuyazi, ngo ariko wowe ngiye kugutangiza amazi bugeze. Byari bigoye. Haleluya. Amen. Arangije ibyo ngibyo ukibyinjiramo biba bigoye. Ahantu nari merereye ntabwo najyaga mu rusengero ngo mvuge ngo ndajya gusenga. Nawe hari aho uherereye bitakwemerera kujya gusenga. Buri wese afite intambara ari kurwana. Haleluya. Amen. Ariko iyo Yesu yaje arataba yaje, kandi iyo yaje nta muntu ujya umukoma mu nkokora. Iyo yaje ntabwo aza nk'uko abantu baza, ahubwo aza nk'Imana. Kandi iyo yaje ngo n'uruhinja ruri mu nda ya nyina rujya rubasha kubyumva. Ariko buriya yari yaje we, yari yaje uwo munsi. Haleluya. Icyo gihe nabonye Imana, nabonye Imana itanga agakiza, igatuma umuntu yanga icyaha n'igisa nacyo, igatuma umuntu atinya ikibi n'igisa nacyo, igatuma umuntu asobanukirwa iby'ijuru. Haleluya. Amen. Imana yacu niduhana umugisha. Nari kukubwira ngo wongere utumbire mu ijuru, nari kukubwira ngo wongere usubire ku isoko, nari kukubwira ngo wongere urebe ikivomesho cyawe niba kikirimo amazi, nari kukubwira ngo urebe wa muriro wacanye kera niba ukiri kwaka cyangwa utarasimye, nari kukubwira ngo urebe niba umwana ukimuhetse cyangwa baramutwaye ukaba usigaranye impetso yonyine, nari kukubwira ngo wongere usubire ku isoko, ubwire Yesu yongere agaruke ku buzima bwawe. Imana iduhana umugisha. Hanyuma urakoze cyane. Abantu badukurikiye bakeneye nko kuvugisha, bakubona kuri iyo nimero? 0780545623. Ongera usubiremo. 0780545623. Hanyuma dusengera Imana dusoza. Uwiteka Imana igira neza, Imana y'imbabazi, Imana Haleluya, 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 haleluya. Enewa tazevo uri Pela etaya win wenema. Uri denewa Tola uri simanda wenema. Ezedevo Odas. Ayazenewa razedenewe takuwa anavarazedevo. Olas. Toda menos Eyazezezeneva yarazedevo. Tola siwili wana. Ikatakututuutavayaravazezezededenevarazizisididiniwa. Oda mema. Ikanenevaya ikazededevaya ikakatavarazenevoredededededezezezevodedeniwa ikavavayazenewa ikadenevaya ikazedenevaya ikavavazizididiniwa ikadenevaya ikazedededenewa ikavududiniwa ikazedevaya ikavuvuvuya Pelo zezeniwa sato. Arataya winikaneneva ya zedevo ikavodaneneva ya zedevo ikavugana n'Abanyarwanda. Elenene wataya vazezedevo ikadenenevaya ikazedenenevo ikadenenevaya ikazezedededevo ikadenewa, ikababwira ngo buri wese ije kumubaza icyo yamuhaye. Mwana we. Enewa ikadenevaya ikazededevaya ikazenenewa ikavuvuvugana namwe, ikababwira ngo buri wese ije kumubatsa ikibitsanyo yamuhaye. Enewa ikazedevaya ikavuga ngo se enevo ya zedevo, ikababwira ngo denenewa ikabavava ya zedevo, ikababwira ngo ibyo yabahaye zenewa tava ya zedevo, ikababwira ngo ko mwabijyanye mu byanyu. Enewa ikabadenevaya, ikababwira ngo ese ko yabizeye enewa mukayitenguha ku munota wa nyuma. Atayavaya zedevo ikazedenevaya ikazedededevo ikazenewa, ikavugana na newa, ikabadenevaya, ikababwira ngo yarabatumye ngo mubwire abarushye ko baruhutse. Ikabazedevaya, ikababwira ngo yarababwiye ngo mugende mubwire imbohe ko zibohowe. Ikabazedevaya, ikababwira ngo ese yigeze batuma kubabikamo ubwoba? Arazenevaya zedevo, ikabadenevaya, ikabazedevo, ikababwira ngo ese ene watavaya zedevo, ikababwira ngo yari inaniwe kubyikorera. Ikadededenevaya, ikazenewaya, ikadivaya, ikababwira ngo zedevo, ikababwira ngo yarabizeye ariko mwarayitengushye. Ikabavaya zedevo, ikababwira ngo ni Imana igiye kuza kandi nevaya zedevo, ikababwira ngo abambere nevaya, ikababwira ngo yarababuze newaya zedevo, ikababwira ngo hari abandi izanye kandi devaya zenewa, ikababwira ngo devaya zedevo, ikababwira ngo igiye kugendana n'ibiharamagara. Enevaya zedevo, ikababwira ngo abanyabwoba barasigaye. Enewa, ikababwira ngo abarebaga kubishira barasigaye. Ikabadenevaya, ikabazedevaya, ikabadiniwa, ikabazededevo, ikababwira ngo ntabwo ijya ibangikanwa. Ikabadevaya, ikababwira ngo umwijima n'umucyo ntabwo bibangikanwa yemwe. Ikabazedevo, ikabazedevaya, ikababwira ngo mubaye maso mwakabereye maso ubugingo. Ikabadiniwa, ikababwira ngo mbese ko nyiri umurima aje guhemba devaya zenewa, ikababaza ngo ese enevaya zedevo, ikababwira ngo umurima mwahinze mwakizemo imbuto. Devaya, ikababwira ngo ese ko igera mu murima ikabura ikintu enewa, igasanga ahandi hararariranye ezenewa, igasanga ahandi habaye umusaka davaya zenewa, ikabona ahandi habaye umwijima devo, ikababwira ngo ese kwaje denewa, ikababwira ngo ese enevo ya zedevo, ikababwira ngo newa ya zedevo, ikababwira ngo iyo umuntu agiye guhinga dezenewa, ikababwira ngo ese ajya asiba mu murima we devaya, ikababwira ngo ese ngo ntaharanira gutera imyaka kugira ngo yere mu gihe gikwiye azasarure. Ikaba deva ya zenewa, ikaba zedevo ya zenewa, ikaba dininiwa, ikaba devo, ikababwira ngo ese neva ya zedevo, ikababwira ngo ko mwasibye kandi muri gusiba mu mirima yanyu devo ya zenewa, ikababwira ngo ese ko nyiri umurima aje gusarura devaya, ikababwira ngo abandi bakaba barahinze neza, bakaba barahunitse, bakaba babonye ibyo kurya newara zedevo, ikababwira ngo mu gihe kigoye cy'amage kigiye kuza muzarya iki? Ikabatava ya zenevo, ikababwira ngo ni Imana ije. Ikaba zenevaya, ikababwira ngo nyamara abanyabwenge barahunitse. Ikaba denevaya, ikababwira ngo nyamara abandi barasinziriye. Ikababwira ngo devaya, ikababwira ngo ese abahunitse muzabasaba babahe? Ikababwira ngo nevaya zedevo, ikababwira ngo ni Imana itambutse. Ikababwira ngo zedevo, ikababwira ngo igeze ku ruhimbi enewa, ikababwira ngo igeze ku gatuti enevo, ikababwira ngo ahantu hose muri Nyobozi hose iciyemo. Ikaba zedevaya, ikababwira ngo abantu bari kubabwira ngo itambutse mu gihugu cy'u Rwanda nevaya, ikababwira ngo n'ubundi habera hose icyarimwe. Ikaba zedevaya, ikababwira ngo n'ubundi irahatuye kandi irahicaye. Ikaba zedevaya, ikababwira ngo yemwe abarushye enevaya, ikababwira ngo abafite inyota byo kuyishaka by'ukuri. Ikaba zenewa, ikababwira ngo ni Imana yongeye kubagarukaho. Ikaba denevaya, ikababwira ngo Satani ateje edevo akabadiniwa atunguranye bw'amayobera. Ikaba zenevaya, ikababwira ngo abageni baratashye ari benshi.